Ibihe byiza turabasuhuje twizere ko merewe neza muherereye hirya no hino ku isi hatandukanye byaba bari hano mu gihugu cy'u Rwanda abatwumva bari hanze mwese tubahaye ikaze twizere ko meze neza natwe rero tuba turi hano kugira ngo tubagezeho amakuru habagezweho ndetse habazenguruka isi muri rusange tunyarukiye rero muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwaho amakuru ahari nuko Colonel Rurinda wayoboraga ingabo zidasanzwe muri FDLR yishwe. Uyu muyobozi rero w'ingabo zidasanzwe z'umutwe wa FDLR Colonel Rurinda Gabi usanzwe witwa Protogene Ruvugayimikore yiciwe mu mirwano rero yabaye kuri iki cyumweru hagati y'ingabo za Congo FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Amakuru yizewe rero dukesha ikinyamakuru Igihe nuko Ruhinda yiciwe mu mirwano yabereye muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu mugabo rero w'imyaka 54 niwe wari umuyobozi w'ishami ridasanzwe mu gisirikare cya FDLR rizwi nka Commando de Recherche de l'Action et Profondeur cyangwa se magambo y'impine CRAP. Yatangiye rero kuvugwa cyane umwaka ushize muri raporo z'impuguke za Loni zishinzwe gukurikirana ibijyanye n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo, aho zagaragaje ko Colonel Ruhinda yitabiriye inama zitandukanye zagiye zabaga zateguwe na guverinoma ya Kongo hagamijwe ko imitwe yitwaje intwaro ibafasha guhangana rero na M23. Ruhinda rero kandi hari mu batanze itegeko ryo kurasa ibisasu byaguye ku butaka bw'u Rwanda muri Kamena umwaka wa 2022 bikangiza byinshi ubwo igihugu rero cyiteguraga kwakira inama y'abakuru b'ibihugu bihuriye mu muryango wa Commonwealth. Ni mu gihe kandi akanama gashinzwe kubungabunga amahoro ku isi UN kiga ku bibazo by'umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubutumwa bwo kubungabunga amahoro muri iki gihugu MONUSCO ubwo yagezaga rero ijambo mu minsi yashize kuri kano kanama. Ambasaderi Gatete yashimiye intumwa yihariye rero y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ishinzwe ingabo za MONUSCO Madamu Bintou Keita wagejeje ku bari bagize aka kanama nyine gashinzwe umutekano raporo y'ukuntu ibintu bihagaze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni raporo rero irambuye yagaragazaga ibibazo by'umutekano muke bishingiye ku ngaruka ziterwa n'imitwe yitwaje intwaro yaba imbere mu gihugu ndetse n'iy'amahanga mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari naho iyo FDLR ibarizwa. Ambasaderi Gatete rero Karaveri yagaragaje ko iyo raporo yaje mu gihe ingabo z'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba zoherejwe mu gushyira mu bikorwa inzira y'amasezerano y'i Nairobi ndetse kwishyirwa mu bikorwa ryayo masezerano zagombaga gutanga umusingi ufatika mu guhagarika imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko tubibutse ko nyine aya masezerano nubwo yashyizweho imikono ingabo zikajya hariya mu burasirazuba bwa Kongo, ubu kugeza uyu munsi wa none ziri guhambirizwa ziva mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera ko nyine igisirikare cya Kongo cyangwa se ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buvuga ko ntacyo izi ngabo za East Africa zigeze zimara kubera ko bari baziteze ko zaza zigahangana na M23. Ariko izi ngabo zo zikavuga ko icyo zari zije gukora ari ukubungabunga amahoro atari ukurwana na M23. Ibyo rero byatumye ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwiyambaza SADC, hanyuma rero bugahita bufata umwanzuro ko izi ngabo za East Africa zigomba kuva muri icyo gihugu. Ahangaha rero Gatete yashimangiye ko kandi u Rwanda rurajwe ishinga no gushyira mu bikorwa gahunda y'amasezerano nk'uko bikubiye muri gahunda ya komisiyo ihoraho ihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gushyira mu bikorwa aya masezerano kandi ko inzira zombi zizuzuzanya. Yavuze ko kandi hamwe n'izi nzira zombi ashobora kuboneka igisubizo kirambye cyashyirwa mu bikorwa. Yagarutse kandi ku ijambo Perezida Paul Kagame yavuze mu nteko rusange ya 77 ya UN, aho yagize ati hakenewe byihutirwa ubushake bwa politike kugira ngo bikemure burundu ibibazo mu nzira z'umutekano mu bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umukino rero wo kwitana ba mwana ntukemura ibibazo. Izi mbogamizi rero dushobora kuzirenga kandi igisubizo gishobora no kuboneka. Ambasaderi Gatete rero yongeye kwibutsa FDLR ikiri ikibazo gikomeye cyane ku mutekano w'u Rwanda, aho yakomoje ku bikorwa byawo by'ubushotoranyi, ariko avuga ko impungenge zarushijeho kwiyongera ubwo FDLR yakiraga inkunga no kwifatanya
ku mugaragaro n'igisirikare cya Congo FARDC. Yagize ati rero ubufatanye nk'ubu butuma izo nyeshyamba rero zongera kwisuganya gushaka no gutera uburyo zakora ibitero byambukiranya imipaka ku butaka bw'u Rwanda. FARDC rero igomba guhagarika ubufatanye n'imitwe yitwaje intwaro kandi igafatira ibihano imitwe nka FDLR. Yunzemo agira ati kuba FDLR rero muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ntibigomba na rimwe gusuzugurwa. Itsinda rero ry'ingengabitekerezo ya jenoside ntirikwiriye kuba ryabarirwa mu mibare. Uko rero FDLR yaba ingana kose, mu gihe uyu mutwe ushobora kugaba ibitero byambukiranya imipaka ku butaka bw'u Rwanda ukangiza kwica abantu no gusahura ibintu bigiye bitandukanye, bigaragaza ko ari umwanya wo guhora witeguye guhangana n'uyu mutwe kugira ngo ukomeze gusigasira umutekano w'u Rwanda. Ambasaderi Karaveri Gatete rero yakomeje avuga ko rwose mu bihe bitandukanye u Rwanda rwibasiwe n'ibitero byambukiranya imipaka by'uyu mutwe wa FDLR. Yagize ati mu Gushyingo 2019 itsinda ryagabye ibitero ku Rwanda riturutse mu birindiro byawo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, rwica benshi mu baturage bacu. FDLR rero kandi yarashe roketi nyinshi cyane ku butaka bw'u Rwanda ku nkunga ya FARDC inshuro 3 muri 2022 muri Werurwe ndetse Gicurasi ndetse no muri Kamene. Yavuze ko rero ibi bitero by'umutwe wa FDLR n'abifatanyije nabo bibangamiye umutekano w'u Rwanda, ndetse anavuga ko ibitandukanye nta kuri kwaba kurimo. Yagaragaje ko rero kandi ko bamwe mu bayobozi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje gushyira imbere no gushimangira ko ibikorwa byo kurwanya u Rwanda byatumye bizamura amacakubiri mu baturage ba Kongo. Yavuze kandi ko mu gihe imvugo z'urwango zikomeje kurangwa n'abayobozi ba Kongo, bizarushaho kuzamura umurego ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi birusheho gucamo ibice igihugu, kongera urwango no guteranya mu baturage ba Kongo ndetse n'abaturage b'igihugu cy'u Rwanda. Ashimangiye kandi ko imyifatire ya Kongo yo gukomeza kwegeka ibibazo byawo ku Rwanda kandi atari rwo kibazo, ahubwo ikibazo ari bo badashyira hamwe ngo barebe ikiri gutera kuba bahangana M23 iri mu burasirazuba bwa Kongo. Gatete rero yakomeje agira ati u Rwanda rwemera ko ibyo byose bishoboka gukemuka niba hari ubushake bwa politike. Ni muri urwo rwego rero Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomba kwemera inshingano zabo binyuze mu masezerano y'akarere kandi igashyira mu bikorwa gahunda z'amahoro zashyizweho umukono ndetse zemeranyijwe. Ubwo ambasaderi rero Karaveri Gatete yagezaga ijambo kuri aba ngaba kuri UN, yakomeje avuga ko u Rwanda rwongeye gushimangira ko ruhigiye gahunda y'amasezerano ya Nairobi ya Rwanda kuko rwizeye ko inzira zigomba kuba zahosha umutekano muke uri mu burasirazuba hari inzira za politiki atari iz'amasaso, kandi rwose yavuze ko ruzuza gahunda zihariye zihuriweho mu karere mu rwego rwo guhangana n'ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Yakomeje avuga ko ikibazo kitari mu buryo kigomba gukemuka, avuga ko habura ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ariho. Hashimangira ko u Rwanda rero ruzahora rufite inshingano zarwo ziri mu itegeko nshinga zo kurengera abaturage n'ubusugire bwarwo. Ambasaderi Gatete yasoje avuga ko rero u Rwanda rwizeye ko ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'i Nairobi muri Rwanda bisaba inkunga ya politiki n'ibikoresho binyuze mu bafatanyabikorwa batandukanye, ariko cyane cyane ubushake bwa politiki ndetse n'ubutegetsi bwa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo butagomba kwitarutsa inshingano bufite. Turabashimiye, mukomeze mukurikire amakuru n'ibiganiro tubagezaho. Genda Imana ishimwe, Imana ikomeze ibarinde.